Imana irema yaremye abantu babiri bafite sex ebyiri zitandukanye umugore n'umugabo kamema ijya kubarema yari ibizi ko batandukanye kandi ni nayo yari yari business plan yayo nabwo rero numva ko kuvuga izuru si igitangaza kuvuga umunwa si igitangaza kuvuga ubwanwa si igitangaza ariko kuvuga ibere toka satani kuvuga igitsina toka satani eh sheri nunyimanda pfa sheri nutaze kunsura ndapfa narababwiye nimupfe tubahambe ko ntamva ndabona y'umuhungu wapfuye kuko bamwinye impamvu umukobwa umuhungu amubesha ngo nutampa ndapfa umukobwa agahita kura mu ikariso akajugunya hari agatanga koko ngo badapfa ecodime nago bazigera bigisha umwana ko azajya mu mihango ecodime nago batwigisha amakorasi batwigisha yuko Yosefu yabaye umwana mwiza kubaha ababyeyi turakwakiriye ku isezerano TV. Murakoze cyane. Natangira mwibwira abantu nubwo abakunzi ba isezerano basanzwe babaza ariko nta kibazo batangira ubibwira. Isezerano baranze bihagije. Ndibaza ko icyakora by the way hari nta rugo ruburi umushyitsi. Ushobora kuba ari umuntu mushyashya uje ku isezerano TV. Amazina ni Evangeliste niyo nagira Eliane. Nkaba ndumumama afite abana bane n'umutware umwe udateze kuzagira umusimbura. Yeah, nkaba ndu mu Kristo w'itorero rya Zion Temple mu muryango wa Benjamin. Mu muryango 12 igize itorero rya Zion jyewe ndu mu Benjamin. Yego ndi bucura. Tura gushimye ku bikazo duhaye uranakoze no kutwibukiriza abakunzi ba isezerano tunabibutsa cyangwa se tunabashishikariza gukomeza gukora subscribe. Ni subscribe cyangwa ni subscribe? Ni subscribe. Na share na like. Urako kantu bizogera babona hasi bakandeho. Tunakangurira cyane gukurikira ino ngingo tujye kuganiraho ntekereza ko ari ingingo usibye kuba inareba aho tuganira nabo inareba abantu muri rusange. Yego. Ni ingingo dushaka kutuganirizaho cyane cyane tuzi neza ijana kuri indi yuko uri umwe mu bantu baba influencer ariko tuvuge gutyo bashobora kugira icyo bayivugaho ikumvikana cyangwa se ikomongana ni ingingo komongana ni igitutsi buriya se yego hey. Komongana ni igitutsi ni nko kugenda utazi yujya cyangwa se kurorongotana ahubwo ni ukwamamara byibuze cyangwa ikagira kure na nibyo nashakaga kuvuka urakoze ko dukosora ingingo n'ubundi ivuga ni ingingo ivuga ku ubukristo no kuri n'ubukristo bujyana ubukristo mu buheza nguni ku buryo hari ibintu bimwe bitavugwa cyane cyane ku ngingo yo gusambanya cyangwa se ya sex naho reka ngukosore ntabwo ari ubusambanyi ni ukuvuga ngo ubukristo bubona ko sex kuvugwa kwayo baba bashatse kuvuga ubusambanyi kubera iki bigera kuri iyo ngo umuntu cyangwa se ageraho ku buheza nguni ashobora kumva yuko sex buri gihe iyo umuntu avuze sex aba ashaka kuvuga ku busambanyi ubundi njya mvuga ngo umuntu wazanye religion yayizanye afitiye intego je pense que yaje ari umucuruzi noneho kugira ngo yunguke cyane abacuruzi benshi iyo urugero ucuruza uyu mwenda uwa mugenzi wawe uvuga yuko atari mwiza uwawe ariwo original so nawe yaje muri yo angle bituma babantu yahereyeho yarafite ukuntu yabishe mu mutwe nigeze kuganira n'umusaza umwe wo mu gice cy'iburengerazuba muri Cyangugu ahantu Rusizi umusaza ndamubaza ntariko kubera iki aba ADPR benshi baturuka Rusizi ese kubera iki abakristo b'amacaci reka nyita amacaci kuko niko bayita abakristo b'amacaci yagiye aza nyuma yagiye avuka nyuma b'amacaci yo mu ayanga y'amashyashya tuvuga abo mu mujyi nabo mu cyaro nabo batandukanye kuko usanga umuntu ari uwo urugero wenda uwo muri eglise y'iwacu w'i Kigali atandukanye n'uwo muri Zion y'i Rusizi cyangwa se y'iyo ngo za Kirehe kure y'umujyi arambwira ati rero baza batwigishaga yuko ibyacu ari bibi ahubwo bakatubwira ibyabo tugomba gukora
noneho bagera hani wacu basanze abantu baho bafite ubusatsi bumeze nabi nago twari tuzi gukora imisatsi bwizinga zinze n'umusaza wa kera cyane ni n'umushumba muri ADPR ati noneho baza batoza abagore bacu ko bagomba gutega ibitambaro kugira ngo bwa busatsi bwabo bwe kugaragara ndetse udateza agatambaro bakamutoza yuko agomba gushyiramo kanta byibuze urumve iyo yabagashyizamo ako gakanta umusatsi warirabura gugapfa kubona ko ari mwiza umusaza arakomeza aransobanura byinshi impamvu yo kwambara imyenda igera hasi ku maguru impamvu yo kutisiga makeup nkuko bamwe tuzisiga ndetse impamvu byagiye byitwa icyaha kwengera amatsiko cyane nijye wari mumubaza ngira amatsiko cyane ikintu cyose mbonye abantu bakritikaho cyane nshaka kukimenya birenze umusaza arasobanura ibintu byinshi byo kuza ku idini rya ADPR kuza ku idini ry'abaporoso kuza ku idini ry'abakatolika kuko njye navutse nsanga iwacu ari abaporoso ndetse sogokuru yahoze ari umwarimu mu baporoso muri za 50 na kangahe kugeza bahunze bageze i Burundi nyogokuru yari umudiyakoni uyu munsi nyogokuru aracyana ariho nkababaza nabo kubera iki byabaga bimeze gutyo kuki umwe yazaga babwira ko gusenga ku isabato ari icyaha undi akababwira ko gusenga ku cyumweru ari icyaha so izo business zabo rero bazanye badushyiramo nabwo zigeze zisunikira abantu kumenya Imana cyane ahubwo byasunikiye abantu kumenya idini cyane ugasanga umuntu azi idini kuruta uko azi Imana noneho iyo tugarutse ku cyo warumbajije cya sex Imana irema yaremye abantu babiri bafite sex ebyiri zitandukanye umugore n'umugabo kamema ijya kubarema yari ibizi ko batandukanye kandi ni nayo yari business plan yayo nicyo yari igamije ko ari ukugira ngo nyine umugore n'umugabo bazahure umwe abe umugore w'undi abe umugabo w'undi natwe tubashe no kuvuka kuko umugore n'umugabo batahuye se babyara kereka ubwo bagiye kwiteza intanga kandi izo ntanga zaba zitagira se ubwo abagabo ntacyo mwaba mukitumariye ubwo icyo gihe dukoresheje iyo nuza abagabo ntacyo mwaba mukitumariye ntabwo twaba tubakeneye ariko Imana yo kuko arizi ko umugabo arakenewe n'umugore arakenewe nicyo cyatumye irema abantu babiri batandukanye nabwo rero numva ko kuvuga izuru si igitangaza kuvuga umunwa si igitangaza kuvuga ubwanwa si igitangaza ariko kuvuga ibere toka satani kuvuga igitsina toka satani ni byanyu ni ngo byatewe niyo myumvire niyo myumvire yo kudutinyisha idini kurusha gutinya Imana bose ko biborohera kubivuga kuki bo batashatse ko twaplika umuco waho bakatwereka yuko twe kubivuga bibahita uzi yuko buriya nubwo ngo hari abajya yakanivugira kubajya bikoroga kuko nge sinjya mbikora sinana bikora hari abisiga ya mavuta kugira ngo bahinduke nkabo ariko bo badashaka kwisiga yirabuza ngo bahinduke nkatwe ntabwo bishoboka udamubishyize muri sansi imwe yuko bo badashaka kwigana bo ntabwo bashaka kwigana ibyacu ahubwo bashaka twebwe duhore turi abakoroni babo buri gihe nubwo ngo na sex bwo kwa ko ngo atari tabu ngo si tabu ngo si ikintu bwo ngo baziririza twebwe kuki tugeze ku rwego no mu idini witwa ko ari umukristo unabihuze cyane iyo wo bavuze ko waganiye n'uwo mupasiteri w'umu ADPR cyangwa se wo muri Pentecote ntabwo ujya unabibona asa nk'uko yuko niyo bagiye no kwihanisha icyaha utarihana icyaha cy'ubusambanyi ubutarihana ngo ugere ku musaraba noneho icyo kintu gihe kijya kintangaza icyaha cy'ubusambanyi nicyo barutishije ibindi byose kubera rero nyamara uwibye nawe yakoze icyaha uwagambanye yakoze icyaha uwishe yakoze icyaha uwagize ishyari yakoze icyaha umurozi n'ubigambiriye gusa nkagambirira kuba nakuroga tayari imbere y'Imana nakoze icyaha niba nakurebye nkakurarikira nkifuza kuryamana nawe tayari nakoze icyaha ariko pratikoma niyo nicyo kintu bibandaho ko yakoze sex nashaka batarabikoze ariko mpaka kihane ukumva ko nibwo mbese mu idini wacu mbese mu madini nibwo twumva yuko umuntu yihannye cyane nyamara ntabwo aricyo bisobanuye njya nkunda guhura n'izo ntambara kuko jyewe mbyigisha hazarane urambara neza gukoresha hari amateri imwe mwembura mu kinyarwanda nkunda kubyigisha wazi cyangwa se hazarane yes mbivuga nyine biri openi
ntabwo jyewe ntinya kubivuga impamvu natinya kubivuga ni iyihe umwana wanjye uyu munsi arimo arakura akano kana kanjye gatoya mu minsi yashize kigeze kumbaza ikibazo hari je ntabahungu mfite nabyaye bakobwa gusa noneho umwana wa murumuna wanjye aza hano no muhungu akajya mucunga ukajya kuri toilette icyo koze cyose akamucunga arangije amaze gutara amaze ngo ariko ma nti kubera iki dadi afite agapipi kanyara gahagaze njyewe nkicara uwo mwana ukubajije icyo kibazo afite amatsiko uyu munsi gafite imyaka 4 akikwaza afite imyaka 4 imyaka 4 cyo gwamusubije rero nge naramusubije ndambira dadi ni umuhungu wowe uri umukobwa ni munakura mukangana nkanje wowe uzaba umumama ariko dadi wazaba umupapa impamvu rero mutandukanye dada za umupapa wokaba umumama nuko rako dadi ateye nka papa kandi dadi anafite icyubahiro n'igitinyiro nk'ibya papa kuba ngo kugeza uyu munsi umwana ndimo ndamutegura kuzaba umugore uzi ko umugabo ari umuntu wo kubaho wo gutinywa noneho wowe uzaba umeze nka mama uzamera amabere nk'ayanjye uza nago uzamera ubwanwa nka papa narugo uzagira ijwi rinini nk'irya papa mbese hari ibintu byinshi nagiye mubwira noneho arangije bukeye wakurikira abona nari ntuye umwana ko texte azizanye tavuga ye mama afite pampa nkaza zindi za minyoni minyoni ni mukuru wabo arije ma kuri icyo twebwe mutajye muduha zino pamperise ngo tuzambare nahise mwicaza hasi afite imyaka 7 nahise mwicaza hasi ndamusobanurira minyoni impamvu ubona asigaye akoresha zira pamperise zitwa kotexe n'arwo ari pamperise hari imyaka uzageramo nawe ukamera amabere nka kuri kwa minyoni ukajya mu mihango nka kuri kwa minyoni byose ndamwigisha yes nkamusobanura nk'abasobanura n'imihango icyo ari cyo bivuze ngo buri kintu cyose uba musingo wamwe yuko nari mubwira kwa kabigeze mu rumuri ubimubwira avant kuko ukira aho ngaho uhita unavuga noneho ubwo yari twatangiye kuri tabu ya sex unajye kuri na tabu yo kwigumya kwa kinyarwanda gutuma ari byo udashobora kuvuga wimira kubana numva ngo wa mwana ukubajije cya kibazo kubera iki dadi afite iri ya pipi meze gutya giye nka bamfite imeze gutya uriya mwana azakura ashaka kumenya iri ya pipi kwanze imeze gutya ariko iyo maze kubimusobanurira urenabimwigisha yagera no mu ishuri iti cyabyigisha hari kuri blackboard akumva nibisanzwe mami yarabimbye nabone ko ari igitangaza n'ikibazo bamubajije ntatinya kuza kukikubaza ariko iyo wabwiye umwana hecezera ntabwo ibyo bivuga ariko kucyo uri nshyamutse wa mwana niba nabimwigisha ntabwo azaza ngo akubwire ko yabyize ikindi kibi kibirimo imyaka 11 imyaka 9 11 kuzamura abandi bana batangira kumubwira he dore bebe warwaye ibiheri n'akazi kawe ubundi urya munyine umuhungu ibiheri birakira minyo wagiye mu mihango mundahara kurya n'urya mana n'umuhungu munda kukurya bizashira ariko kuko nabimwigishije amakuru yose yafite kare azi neza ko best friend ni mama cyangwa se ni papa ntabwo ari mama gusukuriye kwigisha umwana ubibonamo ingaruka rero cyane cyane ingaruka zo kwifata cyane kw'abanyarwanda cyangwa se k'umuco nyafurika kuko nasanze ni Burundi niko bimeze cyane cyane Burundi navuye mu kwezi kwa gatatu nahuye n'urubyiruko narabigishije n'uyu munsi na k'uyu mwaka navuye Burundi ku itariki 16 z'ukwa gatatu nibwo nageze mu Rwanda naje nira ndege ya Ethiopia nibonetse mu rwayo wa corona urubyiruko rw'abanyarwanda rwambwiye ngo mama urashobora kuzafata kanya ukaza ukatwigishiriza ababyeyi bacu b'abarundi kazi even n'abarundi bafite wa muco niyo ubwiye umubyeyi ngo wagiye ngo wabonye amaregre yo aragutuka no kubimubwira nisakirirego donc ukabona yuko uko kwimirwa n'umuco ababyeyi kubana n'abana kubabyeyi bitera umwana gukora ubushakashatsi kuri personnel ku buryo ajya kuvumbura ibyo yabeshye bituma we ajya kuvumbura akajya gusoma akajya gusacinga kuri za YouTube akajya kubishaka noneho azaza kubishaka kuri YouTube ntago azahita abona ibya Eliane kuko ibya Eliane biri gospel kandi wenda wikenera ibiri sekira nyamara nimba naramwigishije nk'umubyeyi we aza baransinga sibyo kandi ugerageze kuba umwana hafi umubaze
Ese wumva riri hatandukano ryo kuba uyu munsi waragiye mu mihango na kera utarayijyamo ari kubwire ese wumva uri happy kuba warameze amabere umwana wanjye mbere agitanye akiyamera najyaga mureba namureba ngo ah ngo mama ngo I know what you look ngo ah mama ngati please kumera amabere ugomba kuba proud yabyo kuko uyu munsi uri muri aba beautiful daughter uri muri aba umukobwa mwiza nishimiye Nimuze nasoni bikimutera ariko mbere yahoraga ashaka guhisha hamwe urahisha iki ahisha mama we eh ubwo uhita ubihuza rero na bwa Kristo twavuze reka mbwite ubu Kristo upfuye kuko yego no Kristo nyawe ni ubwo upfuye ariko noneho biteguye bivane noneho twumva kwako urugo rusengero cyangwa se iyo dini cyangwa se community ya Gikristo ihera mu muryango ubwo warugarutse mu muryango kugira ngo werekane yuko atari ikibazo kiri no mu matorero gusa cyangwa se amadini kinahera no kuri yatabu yo kugira ibyo duhisha no kugira ibyo tutavuga nyamara hari ibyo turi kwica haba kubadukurikira cyangwa se abadukomokaho noneho ni nabyo bita binagenda bigahuza neza na kwa kundi mu Kristo waba mwigishije kugeza ku rwego iyo bavuze sex abayumva ko ari cyaha ni ukuvuga ngo ejo ndi hari inyigisho nahoze nigisha kuri Instagram ivuga ngo kubera iki umuhungu ashobora kukubwira ngo nutamuha arapfa nutemera kuryamana nawe eh sheri nunyima ndapfa sheri nutaze kunsura ndapfa narababwiye nimupfe tubahambe ko ntamva ndabona uyu muhungu wapfuye kuko bamwinye impamvu umukobwa umuhungu amubesha ngo nutampa ndapfa umukobwa agahita kura muri karisa akajugunya hari agatanga koko ngo badapfa adatanze nago bapfa umubyeyi uramwigisha umubyeyi we ni umwigisha akabwiza umwana ukuri abahungu barababeshya arakubeshya nutamuha ntabwo apfa kandi ahubwo wowe numuha uraba wiyishe uraba wiyiciye ubuzima iyo umuntu yaryamanye n'umuhungu rimwe kabiri aba yararutse sibyo bwiza umwana ukuri namwigisha ko akabaye twendeka toga bwiza umwana ukuri yuko inda yari yihora ishonje iyo wamaze kwiyangaja mu kuryamana n'umuhungu ngo nuko ari boyfriend wawe yeje kwanze hakaza undi nawe ntiwihangana muraryamana ese abo ba boyfriend wawe umwe babiri batatu bane batanu ko atari ko bose bazagushaka urumva uzabushatse uri umukobwa cyangwa uzashaka uri umugore kandi umugabo akeneye umukobwa n'agakeneye umugore so nabwo rero wa umuhungu gusambanyiriza umwana si uzaza kwigishiriza umwana sugar daddy ushaka kugusambanyiriza umwana si uzaza kwigishiriza umwana niba kandi urugero n'umugabo wawe ari sugar daddy wowe mugore fata initiative wigisha abana niba wowe waranabinyuzemo izindi ingaruka zibirimo igisha abana ngaruke kuri bwa bukristo noneho harajya bambwira ngo yengongo muri ecodime ngo barigisha abana ngo songo ngo ubukwiye ngo birabintu kubikura kuri social media ngo kubera yuko ngo abana bacu ngo bajya kuri YouTube bakabibona ngo kandi ngo ari ibintu bakigiye muri ecodime ecodime nago bazigera bigisha umwana ko azajya mu mihango ecodime nago batwigisha amakorasi batwigisha yuko Yosefu yabaye umwana mwiza kubaha ababyeyi ariko ntibanatubwira uburyo Yosefu yubashyemo ababyeyi ukiri naho ngaho dufashe kubihuza noneho ni iki bibiliya noneho ivugaho atari ikibazo cy'abanyamadini batwigishije cyangwa se ababikomeye mu manyamahanga bibiliya y'ubwayo mwantunguye muransura ntago nari nateguye isomo nahoze mpamvu ubutanzanye mbabwira ngo nimunyoherereze isomo ava mbanze ndishake ariko bibiliya irambwira ngo toza umwana inzira akiri muto azarinda asaza atarayivamo iyo tuza kugirirwa amahirwe natwe kuvukira mu miryango ikijijwe hari byinshi twari kwigwa imunsi tutafite sibyo ariko nzi ko mu bantu bakoreye muri ecodime ndimo ubwo bibiliya nayo yemera yuko ushobora kwemera gutangirira hasi kugenda utoza umwana ibintu byibura niyo mpamvu bibiliya itubwira ngo toza umwana inzira akiri muto azarinda asaza atarayivamo jyewe nakuriye muri famiye iwacu kunywa inzoga atari icyaha kunywa itaba atari icyaha yewe kuvuga ngo iwacu ngo umusaza wanjye yateye inda ni ishema uwo bamukomera amashyi bari proud yuko umwana wabo yateye inda urinde kuyitera uwaba ariko wowe uyitere noneho nkunda kuvuga ngo ni ukwikunda sibyo iyo nza gukurira mu muryango uvuga ngo gusenga ni byiza kunywa inzoga ni bibi kunywa itabi ni icyaha kugira nanjye nta nubwo nari kunywa rwarumugi nanyweye n'inzoga narazigerageje zirananira sibyo nubwo ngo nari gukura nzi ko gusenga ari byo byiza kuko ecodime nayikuriyemo nabaye muri ecodime uyinjijemo n'ababyeyi oya niyinjijemo nk'inyeshyamba doko nimo kwigoma ego nabaga ni mfi kwiye gukurikira nari rukurikira izindi
kuko nababatirijwe mu baporo ndanakomezwa nyuma yo gukomezwa nyuma y'umwaka umwe mbivamo nigira muri Assemblée de Dieu mu gatsata aho bita kwa Tanzania ndirimba mu ntwari za Yesu twigishwaga n'umukobwa bitaga Sara na murumuna we Gentille baranyigisha muri Ecodime igihe kiragera mbivamo naho njya restoration njya muri Musingi ndirimba muri Musingi eh ariko aho hose nari impari nanywaga urumogi nanywaga itabi nakinaga karate kubera aho umuntu akuriye kubera sosiyete ndimo bivuze ngo sosiyete umwana akuriramo ni kwa kura nihazagira umuntu kubeshya ngo jyewe ngo ntako ntagize ngo umwana wange nagerageje ndarera ntabwo rero utamuhaye kugaburira umwana ifiriti nyinshi siko kumurera guha umwana mayoneze cyane siko kumurera kumuha amata uko abishaka siko kumurera kumujyana kuri piscine n'ahandi kumushyira ku ishuri ryiza rihenze siko kumurera ubu rero umwana gukeneyeho ni debate yawe nawe muganire aza kugira ati ariko ma ko tonto yambwiye ngo ndi mwiza bisobanuye iki ndi mwiza koko anagu challenging anakunyomoze bati ngiye uko myumva nu muganire cyane donc ubona bijyamufasha mu mikurire yiwe bira mwafekta cyane we mu gufata ibyemezo wafata ibyemezo yifata atari wowe umufasha wenda ku rugero rwanjye hari utuntu nyine nyogokuru na marume bajyaga bambwira twamfashije mu buzima kumva ko nta muhungu ugomba kumbwira ko ndi mwiza kumbwira ko nta muhungu ugomba kumbwira ko ndi mwiza uwo muhungu abajaje kunyicira ubuzima ataje kunkunda byatumye nkura yes yambwiraga yuko n'ubundi ari ruswa yo kunyicira ubuzima ako kantu naragakuranye nta muhungu wamenyeraga ambwira ko ndi mwiza oya aho nago wamfatishaga wabaga wakisha narambwira ngo kora icya kabiri noneho hari akandi kantu marume yajyaga ambwiraga yuko umukobwa ujye usambana aba ari pubere y'abagabo nabyo byatumye numva ko ntagomba kuba pubere njya buri mugabo ahubwo abagabo giye bagomba kuntinya marume akatwigisha yuko ugomba kwigira utagomba gutungwa n'ibyo abandi baguhereza uyu munsi marume no mu bintu bituma ari proud yanjye nuko bona ahantu ngeze kandi mbikuye mu maboko yanjye nigeze mba materialist ahubwo nahoraga numva nshaka kuzagira ibyo ngera aho biturutse muri jyewe kuko kakantu yahoraga mbwira ashimishwa nuko byibuze nakagezeho nubwo ibyo yanyifuzagamo ijana ku ijana atabibonye kuko nawe nago inama cyangwa se ibyigisho nari mukeneho ijana ku ijana nabibonye ariko byibuze marume na nyogokuru njya mvuga ngo 30% 30% ku ijana y'ibyo nifuzaga barabimpayeho byamfashije rero ya 70% ku ijana yaje ikanyica ya 30% yatumye ntapfa burundu ngira icyo sigarana ubwo rero njya nkunda kubwira ababyeyi ngo ntabwo umwana wawe azaba mwiza kuko ariryo wabimushyizemo kuko akwizera kunduta kandi witangira kwigisha umwana ageze mu myaka 15 kimwe njya nkunda gutonganyiriza ababyeyi cyane ugasanga umwana amaze kugera mu myaka 15 atangiye kumva yuko agomba kujya muri pati kandi iyo pati ntari bukenere ko muherekeza uw'imyaka 3-4 kugera ku 10 akenera ko umujyana ariko 15 akeneye kwijyana rero kugira ngo abe protege nuko waratangiye kumutoza akiri kuri 3 witangira kumucyaha wakimara uzibeshuza ninda nutwari inda uzashaka wiyijyana sinama umuhaye ahubwo uramubwiye ngo ahubwo umuteye ubwoba nawe rero nana yitwara azashaka yijyana nyine rimwe nawe matangiye gushaka na tekinike zo kwikura utazashaka tekinike zo kwikura maze ajya kwishingira ku mugabo utamushaka nagira ubuntu bw'uko akandi kantu marume yajyaga ambwira ati niba hari ikintu kibi cya mbere kibaho n'ukwishingira ku muntu utagushaka ati icyo gihe uba umwiziritseho uba umeze nk'amapingo kuko buryo munyururu ntago amapingo aba yakunze ntabwo yamukunda ahubwo aba yiboshye ntwaye inda sinigeze ashaka kwiboha kubera ko nari narabwiwe yuko ugomba kuguma uri wowe yego yashize mu rugo maze kubyara umwana afite imyaka 2 n'igice ubona se byari ari nk'igutwara inda mbere ubona ari nk'ingaruka z'ibyo wanyuzemo gute
ningaruka z'ibyo nanyuzemo niyo mpamvu nakubwiye ngo bizibuze 30% kwijana yaroko gutwara inda kwanjye buri muri ya 70 eh ngo kubutara bukuyemo kubutara ba inzererezi biri muri ya 30 biri muri ya 30 kuko muri 70 no kuyikuramo byarashobokaga kuko nari mfite n'inama z'abanyimbwira uburyo nanayikuramo nabanshakiraga imiti ndetse mbona ko uburyo nayarimisemo naje kwibuka yuko hari ijambo rimwe sogokuru burya ngo nta murozi yavuze umukarabya sogokuru byara papa nta byiza byinshi muziho reka mvuga ngo nta nabyo ikiza muziho nuko yabyaye papa nta kindi ariko ikiza kimwe namumenyeho yigeze kutubwira ngo isigiye yabwiraga abamasenge ngo ikimara cy'umubabandakazi kizakuramo inda kizapfane nayo ako kano nako igihe narindi igihe nendaga kuyukuramo noneho namaze kudohoka nanjye nibutse ryajwi rya sogokuru ikimara cyo mubabandakazi kizakuramo inda kizajyane ako kajwi niko kagomeza uko narebaga ya miti kuko iyo miti hari n'ahantu yamaze igihe ibitse nayo maranya meza agera kuranga ibitse hafi abayimaye bo bazi ko nayikoresheje iryo jwi inakakana umarume yambwiraga ngo iyo utsinzwe rimwe ntabwo ubutsinzwe ahubwo urafighting yakatubwiraga uyu munsi ni umunsi wo kwibohora yakatubwiraga cyane cyane twabaga tugeze ku munsi w'intwari cyangwa se ku munsi wo kwibohora kuko we yari umusirikare akaduha ubuhamya bw'ukuntu yigeze kurwana n'abandi basirikare barwanye na Burende na za Kajugujugu bararwana abandi bose barapfa asigara we yari ari muri Burende yarwaniraga muri Burende aza gusigara wenyine n'abandi bagenzi be babamaze none asigara arwana na Kajugujugu muri hejuru iramurasagura n'uyu munsi afite amafragment menshi cyane none akatubwira ati nyuma yaho narizi ko ntasubira kuba umusirikare hatari ko nyuma yaho se sinakomeje mu numero none ni umusirikare oya uyu munsi ho yaratashye ariko ako kantu yaduteraga kuraje atubwira ati yutsinzwe rimwe ntabwo udohoka ahubwo urushaho kakandi kamwe watsinzwe kaguha isomo ry'uburyo utangira urugamba bushyashya ako nako kari mu bintu byafashije kudakuramo inda